Urwanda mwikoranabuhanga. Kurikira ikiganiro Urwanda mwikoranabuhanga, umenye ibikorwa bya Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation, usobanukirwa ingamba ziriho zigamije guteza imbere ikoranabuhanga no guhanga ibishya, ubona urubuga rwo gutanga ibitekerezo byawe nk'umunyarwanda, kucyakorwa kugira ngo ikoranabuhanga rikomeze kuba umusemburo w'iterambere ryihuse ry'abanyarwanda. Urwanda mwikoranabuhanga ni ikiganiro cya Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation. Ibihe byiza nshuti mudukurikiye mu kiganiro Urwanda mwikoranabuhanga, ikiganiro cya Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation. Uyu munsi turakomeza kuganira kuri Connect Rwanda. Ubu ni ubukangurambaga bukomeje bugamije kongera umubare w'abanyarwanda batunze telefone zigezweho, izi zizwi ku izina rya smartphone. Ibi bigakorwa buri muturarwanda ufite ubushake n'ubushobozi yitanga telefone imwe cyangwa nyinshi kugira ngo zihabwe abandi baturage batazifite, batanabona ubushobozi bwo kuzigura. Hifuzwa ko mu gihe cy'amezi atatu ubukangurambaga buzamara buzasiga abanyarwanda basaga miliyoni 2,800,000 batunze telefone zigezweho za smartphone. Uyu munsi nanone twerekeje hirya no hino mu gihugu tuganira n'abaturage ngo twumve uko bumviye gahunda n'icyo bumvize izi smartphone zizamarira bazazihabwa mu iterambere ryabo. Njye bagezaho iki kiganiro, ndi René Lambert Muhire. Reka tubanze tuganire na Bwana Innocent Asimwe Mudenge, n'umuyobozi mu kigo cy'igihugu cy'ikoranabuhanga mu itumanaho n'isakaza bumenyi RISA, ushinzwe guhuza ibikorwa by'ikoranabuhanga mu gihugu. Atubwire gato akamaro k'ubu bukangurambaga. Ubukangurambaga bwo kugira ngo twongerere abantu bakoresha telefoni mu Rwanda, ariko cyane cyane bakoresha smartphone, kuko aho u Rwanda rurimo kugana n'ibyo rushaka kugeraho, smartphone imaze kugaragara nk'igikoresho gishobora gushoboza abanyarwanda benshi kubona izo serivisi zitandukanye twagiye tuvuga, n'izindi abahanga udushya barimo kugenda bakora no kugira ngo bikonekte n'isi, kuko ariho tugana. So birasabwa rero ko nka leta hari umuyoboro wo kugira ngo imiryango iri mu Rwanda ingana nka 2,800,000 yose ishobore kujya kuri kugira nibura smartphone imwe muri buri muryango. So iyo ukoze isesengura usanga hari nka 2,400,000 z'imiryango iri mu Rwanda idafite smartphone. Muri uwo mubare mvuze hashobora kuba arimo umuryango udafite telefone n'imwe, cyangwa se akaba arimo umuryango ufite nibura feature phone gatoroshi, ariko tuvuze smartphone ni imibare tugenderaho. Rero ibyo bikadutera ishyaka ryo kugira ngo turebe ukuntu abo bantu bose bashobora kuba bakwikonekta. Nk'urugero, hari programme ya leta y'imyaka 7 iyo bita NST1 izarangira muri 2024, igaragaza ko serivisi za leta muri 2024 zigomba kuba ziri online. Mu yandi magambo, ushobora kuzibonera ukoresha interineti. Iyo rero ufite telefoni ya nka gatoroshi nk'uko tubivuga, ibyo biragorana ko kuba washobora kubona izo serivisi. Kandi mu nshingano za leta harimo kuvuga ngo niba dushyizeho umurongo mugari w'uko serivisi zo mu Rwanda zigiye kujya kuri interineti, zigashobora kubonwa kuri interineti nibura mu myaka 4, tukaba turimo dukora n'imbaraga nyinshi kugira ngo dushobore kubigeraho. Nka leta iribaza iti ese izi serivisi nizimara kugera kuri interineti, abantu bazashobora kugira ibikoresho nka telefoni zishobora kuyisaba? Icya kabiri, bazaba banafite n'ubwo bumenyi. So ubumenyi n'icyo gikoresho ni ibintu bikenewe, ari byo leta irimo gushyiramo imbaraga kugira ngo dushobore kugeraho kandi bizagende neza. Ubu bukangurambaga bwatangijwe na MTN Rwanda, bushyigikirwa na guverinoma y'u Rwanda biciye muri Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation, kuko ari irindi buye ryiyongera ku migambi ya leta yo kongera umubare w'abaturage batunze telefone zigezweho za smartphone. Kuri ubu kwitanga birakomeje. Twashatse kumenya uko abanyarwanda hirya no hino mu gihugu bumviye gahunda ya Connect Rwanda, nuko bumvize telefone zigezweho zizahindura ubuzima bwabo nizitangira gutangwa. Twaganiriye n'abatuye mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda no mu karere ka Ngoma mu burasirazuba. Murakoze, nitwa Mukesha Manifije, ntuye mu mudugudu wa Karushenyi, akagari ka Gasakuza, umurenge wa Gacaca, karere ni Musanze. Iyi gahunda yitwa Connect Rwanda, uyiyumva? Ndayumva. Kuri Radio Rwanda bajya banyuze ikiganiro u Rwanda mu ikoranabuhanga. Urakizi? Njya cyumva. Rero izo smartphone barifuza ko zagera mu baturage hose, urumva izo smartphone zizafasha ubuzima bw'umuturage wo muri Gacaca?
bigaragara mu Rwanda abantu dushaka iterambere ryihuse ikoranabuhanga riradufasha wenda nk'inaha cyane cyane turi abahinzi ariko hari ubwo bajya bakoresha ubuhinzi mu ikoranabuhanga hariho naho numvise bagera na gahunda ya girinka bagakoresha ikoranabuhanga wagera ikibazo ugahita uhamagara umuveterineri ukoresheje ikoranabuhanga yego no telefone turabikora ariko nk'izo smartphone zifite agaciro cyane urabona nka internet ntanga agatelefone gatoya kayishobora rero nk'umuturage wo hasi udafite ubushobozi bwo kuyigura abonye ubwo buryo bwo guterwa inkunga akayihabwa byamufasha no gutanga amakuru neza akaba yagera byinshi amenya kandi bitamugoye ukoresha iyi telefone ubusanzwe nkoresha agatelefone gatoya ka Tekino ase kira kintu wagishobora oya kirangye nagishobora nta kibazo mfite nagikaba kabikibazo no kuba nakigura naho ngifite rwose nta kibazo ese buri ubona ari ngombwa ko buri munyarwanda wese agira smartphone uzi ni mbuga nkoranyambaga ibyo ziri gukora hanze ahangaha ko byagenda kose ibintu byose bigira ibyiza n'ibibi ikoranabuhanga iyo urukoresheje neza niryiza nta kibazo ntacyo ryica ubwo rero byibuze umuntu umwe mu muryango agize iyo smartphone agakoresha ikoranabuhanga ntacyo byaba bitwaye wenda ushobora kuba wajya nko kuri YouTube ukahakura amakuru abangaba bafite wende imbuga nkoranyambaga runaka ukaba wahajya ukakura amakuru ariko nta nagishobora kubikora impungenge nagira no kuba nafite telefone naho nyifite rwose ama megabyte hari nagenda nkabikora nta kibazo uko byagenda kose mu mudugudu haba hari abantu basobanutse yenda bafite nk'amashuri niba byaba ari 12 years basic education zirahagije kuba wakoresha iyo telefone ukigisha mugenzi wawe utarabashije kugira ubwo bushobozi bwo kwiga nta kibazo twabafasha nitwa Mukandahiro Claudine nkaba ntuye hano mu mudugudu wa Kavumu nanje iyo nyumvishe nkumva ko yangeraho byanshimisha nanje ngezeho nakwishima niko Giti Rwanda rwose kone Giti Rwanda igiye kuza ubone izahindura ubuzima cy'umuturage wahangaha muri gacaca by'umwihariko wihereyo njewe rero nkurikije ku giti cyanje numva naba ngiye mu iterambere risumbuyeho kuryo narindimo kuyikoresha wabibasha nabibasha ubu nkoresha gatoya ko nshoboye ariko niyo nini nyibonye byanshimisha ufite akitwa gute nanga abakecuru ningaka ariko nkumva ko mashije kufata nje aka gatelefoni kanje kampaye imirimo ubu nshaka ndi umuhinzi pe nkakorera amafaranga njyagaruko nkoreye amafaranga noneho ushaka kugira ngo mwinjirire mu kibazo cy'ubuhinzi akampamagara kwa aka gatelefoni akambwira ati mfite ikiraka hano banguka nkagenda nkamukorera kama amafaranga nkarya nkagurira n'umwana uniforme yo kwishuri akasha kwishuri ese ubona ko kari ngombwa ko umuturage agira smartphone ni ngombwa kuko reka mbivuge ko ari ngombwa manjije nakubwira iki ngi akangaka icyo kampaga icyo kangiriye mu kamaro ariko mbonye iyo ni byamfasha noneho bikaba karusha yitwa Habimana François none twa connect Rwanda ugiyumva nyumva kuri radio gahunda ya kuzana telefone noneho ibintu byose bikaba birimo ukaja uri bireberamo ukantu ukabiboneramo si wamugana muze ufite imyaka ingahe ah ni myinshi 60 ni ne none umuntu usaza iki telefone zashobora kugikabakaba mbuye yagishije irimo ikinyarwanda nayishobora none si yindi yo sinyifite icyo nasobanuzaho nuko bagomba kwitwigisha none uwo muyoboro w'ibintu byose birimo tukabimenya nuko ndugomba kugira gute kuyikoresha naho buri ntabwo ari bibi babuze ibintu nka bitanu byibura smartphone itandukaniyeho neza telefone zindi zisanzwe nuko numvishe ko ibintu byose bigomba kuba birimo cyane cyane nkuko ibyerekeye ubutaka kujya kwivuza kwa muganga hazaba harimo byinshi ku buryo umwanya wafashe urugendo uri kugenda ukakoresha iyo telefone urumva zizahindura ubuzima bw'abaturage n'igihugu kigatera imbere cyane rwose cyane ku buryo nkaho kugira ngo ugende uje nko kubikuza nk'amafaranga hirya ukayabikuza uyifite aho hano impande zawe ukayabikurizaho ku buryo ushaka nk'umuntu nk'umuyobozi mwagamba na ukamubaza icyo ushaka
nawe kagukikemurira ako kanya utarinze wagenda urugendo. Wenda mu kuzitanga izo smartphone hazata kurikiraho n'amahugurwa yo kuzikoresha, ariko cyane cyane wenda ibibazo bizagenda bigaragaramo ni ibibazo byo kutamenya kuzikoresha neza, kuko urumva nyine ni telefone zije zisa naho ari nshyashya ku bantu benshi, nubwo benshi bazitunze ariko benshi abaturarwanda benshi ntago barasirimuka cyane ku buryo bazigira. Abenshi bari bafite izi z'amatusha izo bamenyereye, ariko ubwo zigiye kuza wenda bazazana n'inyunganizi kugira ngo babashe kumenya kuzikoresha. Smartphone nge ndayizi nayibonye kwa ndimbati yirya selfie, bari touch ya telefone bashyiramo urutoki bakanyereza, ashyiramo akanyereza kabona hajemo ibyo ashaka, yaba imibare, yaba amafoto, mbega no kwifotora uburi kuyirebamo kandi ukanifotora, nabonye ari iterambere mbega. Nguko uko abaturage batandukanye bakiriye Connect Rwanda no kubumva akamaro ka telefone zigezweho. Nkuko mubyumvise, bafite amatsiko yo gukoresha izo telefone, nubwo bagaragaza ko abazazihabwa bazakenera kubanza kuzigishwa. Mu biganiro byacu byatambutse, twabasobanuriye ko hari gahunda iteganyijwe yo kuzigisha gukoresha izi telefone abazazihabwa, ndetse ko zizashyirwamo n'amaprogramu yakozwe n'abanyarwanda agamije gusubiza ibibazo bitandukanye bibangamiye iterambere ry'abanyarwanda. Reka ibijyanye na Connect Rwanda tubisubikira aha, tuzakomeza kubiganiraho mu biganiro byacu bitaha. Reka twinjire mu gice gishya tuzajya tubagezaho muri iki kiganiro twise iby'iwacu. Iby'iwacu, menya bimwe mu bisubizo by'ikoranabuhanga byahanzwe n'abanyarwanda, made in Rwanda. Iby'iwacu ni igice tuzajya tubagezaho mu biganiro byacu, aho dusura bamwe mu banyarwanda bahanze bishya mu ikoranabuhanga bigamije guhindura imibereho y'abanyarwanda n'iterambere ryabo. Uyu munsi turi kumwe n'urubyiruko rw'abahungu babiri n'abakobwa batatu, bose hamwe ni batanu, bashinze urubuga rwa internet rwitwa iduka akadomo rwa, ndetse bakora application ya telefone yitwa iduka online. Byombi bifasha abaturage guhaha ibicuruzwa baciye kuri murandasi. Iduka online hari website na application mu telefone. Website yitwa iduka akadomo rwa, application mu telefone iri kuri Play Store yitwa iduka online. Ibintu dukora twiduhuza abacuruzi n'abaguzi ku mbuga zacu, ukaba wabasha kuhagurira none twebwe tukanagufasha kukugezaho igicuruzwa wahisemo, cyangwa se tukagufasha no kumenya aho wajya kugifata mu gihe udahitamo ko tukikuzanira. Ibi ni ibintu tumaze amezi agera kuri atandatu dukora. Twatangiye tukiri mu ishuri, nyuma tukirangiza. Intego yacu ya mbere kwari ukwihangira umurimo nk'urubyiruko. Twese turi urubyiruko, twese twize ikoranabuhanga, dushaka gushyira mu bikorwa bimwe mu byo tuba twarize. Hari abize business na ICT, abize ICT yonyine, twashatse guhuriza hamwe ubumenyi dufite ngo dukore ikintu cyaduteza imbere, twakihangiramo nk'umurimo kandi kikagira uruhare runaka gitangamo nk'inyungu ku Banyarwanda. Ibi twabitangiye dushaka gutangiza gahunda y'ubucuruzi bukorewe kuri murandasi. Bimwe mu bibazo twashaka gukemura, u Rwanda ruri kwihuta mu iterambere, abantu benshi ntabwo bagifite igihe cyo kujya guhaha. Ushobora guhaha uyu munsi ibintu hamwe hano, ibintu hagati biri Kimironko, ibindi biti biri Musanze, ibindi biri hehe. Twashakaga ariko ibicuruzwa byose ushobora kubibona ku rubuga rumwe, biri mu maduka atandukanye, byose ukaba wabibona ukanabizanirwa wowe utigireyeyo. Icyo gihe rero twashaka kugisevinga kugira ngo abantu babashe kurengera igihe cyabo, babikore n'ibindi. Izi mbuga dufite ubushobozi bwo kuziyubakira, twarabyikoreye, kuko ntago nakubwiye ngo twahari amafaranga runaka twashoyemo tuzubaka. Oya, twashoye ubumenyi bwacu na mudasobwa twaguriwe n'ababyeyi. Mu gihe umukiriya ashaka igicuruzwa runaka, we asura urubuga rwacu, biroroshye. Wakoresha mudasobwa, wakoresha tablet, wakoresha telefone yawe, ukajyaho ugahitamo igicuruzwa cyawe, ibintu byose biriho. Ukora order y'igicuruzwa ushaka, ugashyiramo aho uherereye, tukakwereka uburyo ushobora kwishyura, noneho igicuruzwa cyawe tukakikuzanira. Kugeza ubu ngubu twakoreshaga mobile money, ariko turi mu nzira zo gushyiramo ubundi buryo bwo kwishyura duteganya kubona bidatinze, kugira ngo tworohereze n'amandi ku buryo ufite nka nk'ikarita bitakugora. Hari nubwo biba ngombwa yuko biba cash on delivery, ukishyura ariko igishoro kikugezeho. Tuba twabyumvikanye mu gihe tw'umukiriya ko turavugana mbere y'igishoro kikugeraho, kugira ngo tunamenye neza ahantu uherereye. Kugeza ubu y'igicuruzwa umaze gukora order twayibonye, twe turagenda tukagifata. Hari ubwo biba ngombwa kare twebwe ubwacu tukikwizanirira, cyangwa se tugakorana n'amakampani asanzwe deliveringa ariko kazi kayo akakikuzanira.
kugeza ubu ibicuruzwa byacu bishobora kugera ku bantu hagati byibura y'isayimwe n'amasaha 3 bitewe n'icyo ari cyo ariko icyatinze ntago gishobora kurenza amasaha 2024 kugera ku muntu iby'iwacu menya bimwe mu bisubizo by'ikoranabuhanga byahanzwe n'abanyarwanda made in Rwanda. Aha niho dusoreje ikiganiro Urwanda mu ikoranabuhanga cy'uyu munsi. Nshimira mwese mwaduteze amatwi. Iki kiganiro mugitegurirwa na Ministeri y'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation ku nkunga y'umushinga ntera nkunga w'Abadage GIZ. Ngiye wakibagezagaho ndohane Lambert Muhire naho ubutaha.